Urugo rwa Mukamana rurakomeye, bameze neza. Wakwereka ibyo kurya bafite noneho. Ngo iki? Ntumiwe. Sibyo? Ubu rero nari nguhamagaye kugira ngo tuganire, nanaguteguze. Ndashaka kuzajya kureba Mukamana mushyiriye nk'utuntu. Siwumva se noneho ubundi se ni uko watinze, ariko n'ubundi nta kintu bitwaye. Data, ntabwo twakwishoboza, kuko uri Imana ishobora byose. Bari bamanuka ugira icyo ukora. Twirukanye abadayimoni mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Data, ntabwo twakwishoboza, kuko uri Imana ishobora byose. Bari bamanuka ugira icyo ukora. Twirukanye abadayimoni mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Turabikwingingiye, tubigusabye twizeye mu izina ryawe Yesu Kirisito, amen. Amen. Rero ikibazo uyu murwayi yari afite ni umugore. Abagore bari hanze aha ngaha ntabwo ari abagore beza. Ndabizi, ndabizi. Ndakubwiye ngo nawe kugira ngo imbaraga z'Imana zibashe kugira icyo zikora, ahubwo Imana ihabwa icyubahiro. Murushaho gusenga. Icyubahiro ni icy'Imana. Kandi nawe asenga ashyizeho umwete, nawe nka mama we umusengere uko mugiye kuryama, uko mugiye kurya, aho mwicaye hose mwiragize Imana, maze Imana ni byose, mu izina rya Yesu byose bivuyeho. Imana nyine igomba kudushoboza muri byose. Byose Imana yabikoze. Imana ihabwa icyubahiro. Irabikoze. Ese papa ke, ubundi ko nta kintu uri kuvuga? Njyewe impamvu naguhamagaye, njyewe nabonaga binyoroshye. Reba uyu munsi badufata, nyina yagiye ajyana umuhungu we, na n'ubu ntibaragaruka. Iminsi 2 irashize. Ngo reka se, uzi ko nkubeshye? Ubu ndahageye nyine. Ese yaramujyanye nk'ubu? Mbese urabimbaza ko ntiyamusohokanye? Ureba mubwira ngo ntarenze iminota 2, narategereje ndaheba, sina telefone ye nticamo. Ubwo rero ni ugutekereza kure mbese nyina, ariko nyina niyo yaba yamujyanye ngo babane, njye nta kibazo nagira. N'ubundi wakwiga. Ese ubundi ko uriya mugabo nta kintu yari amariye? Ariko muganga, ubundi kuvuga mu gutaruka, cya gihe twari turi ahandi ku bigori nkubaza ikiriya yabaye, kwa wanzinzitse ukanyira, ubundi iriya yabaye iki? Nyine ku ikintu iriya yabaye, urebye rwose nari mfite ikibazo kinkomereye. Urabizi ko yankubitaga amanywa nijoro, yewe akankubita n'indi ikikoroga, hafi y'uko umwana wanjye yari agiye kubura ubuzima hejuru ya Eliya. Kandi Eliya nta kintu yampahiraga, nta kintu na kimwe yamfashaga pe. N'inzu nari nsigaye nyishyura kimwe no kuninyishyura. Ndavuga n'ubu mvuna muto nta kintu amariye. Nibwo nagiye mu bapfumu. Ye, ungana gutyo ujya mu bapfumu? None se umuntu ushaje niwe ujya mu bapfumu cyangwa umuntu ujyanye? Gusa niba utangiye gupfumaguza uwo mwana, ubwo uzasaza ugeze hirya. None se ko yaramereye nabi? Ariko se urebe ukuntu ibintu yari yankoreye koko, ko numva bigutangaje ubundi, ko numva bigutangaje ubundi. Ubu nimba uri umuntu w'umugabo uzi ubwenge, reba ukuntu badufatiye aha ngaho rero, ariko ubundi kuko nta n'ubwenge ugira, kuki wasohotse wambaye umuciko? Iyo ureba ukuntu ubyibura unambara, ugira ngo sinawe wankozeho. Ariko buriya kubera ubwoba nari mfite, nta nubwo nibukaga aho ipantaro iri. Ngaho ibaze. Buriya amahirwe nagize wa mugari ni uko nyine wari waramuhubitse iriya, nkagira amahirwe. Ntamuhubika se na nyina naramuhubitse? Wabonye kariya gakecuru katazi ubwenge? Ahubwo buriya Erewe, urase ubu nyina yaramujyanye, uzi yaramujyanye hese? Nubwo yamuvuze ngo nubwo yagiye amuherekeza, ubu se yaramuherekeje agenda yicarika ikigoryi mu rugo iwe, cyangwa bafite ahandi bagiye? Asanga yaragiye kumuvuza. Ubundi se uriya mukecuru yakura amafaranga yo kumuvuza? Umubyeyi w'umwana we ntiyabaye kure yanagurisha n'umuntu. None rero dutekereze kuri Eliya, baramutse bagiye kumuvuza, Eliya akaza yakize ko yanshingamo ibiti. Kandi ikindi nkubwire, ni wowe wabiteye akundi kungendaho kuki uje kunshuka ngo turyamane nanone? Ariko se mukama, mu by'ukuri nawe urabizi. Ahubwo reka dusenge Imana idufashe Eliya yegukira. Dusenge Imana Eliya yenge gukira? None se Imana yumva ibitambo bipfuye, ko ahubwo wowe wapfuye mu mutwe? So twakora iki? Yaba Imana idufashe nibura akamara nk'andi nk'amezi nk'atanu utarakira. Hanyuma bikagenda gute ayatanu iyo yashize atarakira? Dutekereze nibura ikintu cyo Ahubwo Imana ikatubabarira, biriya ibirozi bikamwica, warangiza ngo amezi 5. Nagupfahuye. Mva, kandi none se ubundi ubwo uragira ngo bigende bite? Erega Eliya naramuka akiza anyuzaho umupanga. Naramuroze Eliya. Uzi ko ari mu kasengera asigaye yafura? Mubona warashatse neza, ushaka mama keza arirwa mu rusengero, kugira ngo abandi bashinyitse amenyo di barayakanuye. Ariko kandi nubwo rwose nubwo yenda nagize nkagwa mu mutego, yenda nanjye yenda nabigizemo uruhare, ariko burya ntawe utekereza ibintu bibi. Nimba ntekereza ibintu bindi amazi, wowe se utekereza byiza? Wowe utekereza byiza? Iriya naramuka akize, umenye ko akabe gashobotse, icyo kimenye. Akaki gashobotse mukama? Akaba kigashobotse mukama. Uriya mwana ugaramye kuri ruriya buriri se yarabuguze cyangwa warabuguze? Ushobora kuvuga uzamena ibanga. Nzamenya ibanga? Nzigira uti nzakuzanira iboro zawe, wishaka kugira ngo Ntabwo gutyo. Vuga ahubwo mubyutse hariya muhite muguha. Oya, ntase nagira umwana uvuga ko mukwiye. Umubyeyi Mukamana yibera. Ahantu heza ku mwanya bakeza rero. Wowe ntakiryama. Mukase ni ejo mushyitsi. Mama keza, ni ukuri. Uracyabaho? Yesu we! Amashongora. Amakuru se? Ni meza, nawe se ngusuhuze. Ariko ndabona umeze neza disi. Nta kibazo, reka mbazanire agatebe. Mukicara hano. Mukamana ataba ahantu heza. Mukama. Amakuru yawe? Amakuru ni meza, ni ukuri. Mana Reka nawe hano nicaraho. Yewe. Amakuru ni meza, maze nari mukumbuye. Mukama, ntuzi njyewe njye nari ngukumbuye, umva umuntu udashobora kumva. Nibyo. Cyane, ariko rero Si ubu akushana ubushobozi, ndababaye ni ukuri. Icyo utazanye na keza? Oya, ihangane, ihangane, nta kibazo. Yesu we! Hama umeze neza? Meze neza. Muse ko musanze nibwo agisinziriye? Oya, mwihorera. Umwana iyo umukanguye ashobora kugira ikibazo cy'umutwe, si n'umwana gusa, n'umuntu mukuru iyo yapfubije ibitotsi ashobora kugira ingaruka z'umutwe. Muri saa rwo mwihuta murajya kuhana ka. Ah, agahinja karasinzira cyane. Kano shaka kangura. Oya. Ubundi akakangura. Oya, kugira ikibazo. oya. Nyamara kuganira ahubwo kumbwira amakuru. Amakuru ni meza nyine, nanjye ubuzima ndimo ni bwa bundi, ndakora. Umeze neza, oya, ni Imana Ariko ishimwe. oya, ameze neza, Ni nta ukuri nta kintu kibazo. urabona ko nzajya niyitaho gukena no gukena. Unoze reka nkubwire ko utategereza ngo papa keza ngo aguhereze ngo amafaranga yo kujya muri salo, Aya. aguhereze amafaranga yo kugura igitenge ushaka, nibyo byiza. Nanjye ndanyaruka, natora nkagenda bakangira neza. Ntiwumva se, ni ukuri nishimye. Nanjye ndakomeye. Mama Kera, urabona ko aba ahantu heza rero. Kumva hatandukanye n'ahandi wabaga. Umva, Jori yambereye inshuti nyanshuti, aho nabaga se wigeze urahazi? Nahamubwiye hano hafi. Yaransekeje, yaranganije. Ejo aravamo. Kuva muri Iyo. Mama Kera, nanjye ndaho, narabyaye ariko mbyara mu bintu nyine Imana yarantabaye, kubera ko bwari ubwa mbere ntazi ibyo aribyo byabandi, nanabyariye mu rugo. Oya, ni ukuri, Imana ishimwe. Mukamana rero, None se, nanjye umva, kandi oya, umva, nanjye buriya umugabo yaraje ambwira ko nta kibazo ufite, umeze neza, ariko ndavuga ngo nta jana ryanga mu rindi. Burya niba ufite imodoka ariko uba ukeneye risasi, nawe uyifite uba ukeneye ikibiriti cyo gucana. Nuko yego, ndavuga rero hari ahantu nari maze iminsi nkora, bampaye udufaranga, ndagenda nguramo agaceri mu rugo n'agafu, nshyira mu rugo k'agakoma nyine ka kawunga. Ndavuga nti ariko ntabwo nakwibagirwa kubera ntaragera hano, ngomba gufata uyu muceri. Ubwo rero nafashwa nk'ibiro nka 5. Imana isubizaho kure. Urabireba. Nta kibazo ufite rwose, Imana isubizaho kure. Imana Dore n'ifu y'igikoma, dore ngiyi, nkuzanire ugire neza, urye unanywe agakoma mama. Urakoze, Imana iguhe umugisha. Yego mukama. Eliya, uraho neza? Uraho Eliya? Yego. Yego. Ngo niwe ngirwa ntabwo kwera. Uraho mukecuru? Aho se wagiye ubona ibyo? Dore uyu nguyu niwe nyirabuja, ngo niwe wari nyirabuja wa Mukamana. Ese niwe nyirabuja? Ni njyewe rero. Umva se. Iyi nari nje kubasura Eliya, nuko nasanze mudahari. Wari uje kudusura? Nari nje kubasura, nuko nari agafu k'igikoma n'umuceri ngo Mukamana ateke anywe igikoma rye Mbona n'umuceri. bitagushimishije. Ase mama ke? Karame. Kuza Mukamana umuzaniye ifu y'igikoma n'umuceri hano? Uzi ko nta bwenge ufite? Ubu unaniwe kubiha papa Keza ngo na Keza mu Natwe ngo urashoboshe kurabize ngo bizaniye. Nafashe. Mukamana se ni iki cyane kugira ngo umuzanire? Kubera iki? Ariko uzi ko uburyo uri nta bwenge, reka mvuge ngo nta bwenge, ntunatekereza. Mukamana twabanye neza. Mva rero, reka nkubwire none ahangaha. Ahubwo se urwaye abadayimoni? Se wewe nibeshye. Ndakwiyamye. None se Niriya nyiri. Uzase umuvuzi wa mukecuru. Wahuye n'inzoka n'inzoka yagiye kuba nyiri kwawe. Nawe nigeze agukunda. Nanjye sinigeze ngukunda na ko rimwe. Nari nzi ko wakize ukaba ushoboye. Nanjye ntabwo nigeze ngukunda na agatima ka muntu. Uranyanga Ko wakize mugenzi we. Mbese nari indwara? Ese uzangire? Ubu simvuye kumuvuza. Umuvuza se yari arwaye? Ye baba we. Rero nkubwire mama Keza. Uko wamugize kurahagije. Urukumva nawe wa mukobwa, dore reba uyu mukobwa usanga hano buri gihe. None se hari icyo bitwaye nk'abashoboye? Avuze ngo sihagire ikintu mwongera kuvugana n'uyu mugore ngo ni mukama. Eliya, ntabwo urakira. Nyirase ndwaye iki? Urambwira ngo ntabwo ndakira, ndwaye iki ku buryo umbwira ngo Ese ntabwo ni gute usohora naje kubasura? Ntabwo nzi se? Ndi kuba nkuzi se? Ndakuye kuri mama Keza ibi byose se, uravuga ngo nkira, si Mukamana wari warabimpoze byose, eh? Ese njye ndaroga? Ubu simvuye kumuvuza se? Ese ndaroga? Ese njye Reka ubu ngubu none ahangaha mama Keza, Mvuye kumuvuza. ibintu byose ngiye kubishyira hanze, ngiye kubishyira ku mugaragaro, wowe umenye ukuri kose kugaragare, kumenyekane, urukumva? Muka data ni kuriya wamubonye, niba kuriya wamubonye niko ameze, urumva? Ariko ikintu cyambabaje ni ukubona yarakoreye papa ibintu bimeze kuriya akatwibagirwa. Naho yatwibagiwe, uriya mugore uzi ibintu ankorera, uzi ibintu ankorera. Papa bageze mu rugo bari batashye, ndamubaza se baza bateruye mama, ese mama yabaye iki? Uriya mugore akambwira ngo reka ngo kugira ngo reka ngo kuvuga ngo ibintu byinshi, ngo papa ngo uretse aruhuke mu mutwe nkaragira. Ubwo naje gushaka uburyo mbaza papa, akajya ambwira ati wowe urambaza iki ko twabatoraguye? Ikintu mbaza nyoko ntuwahehe uri kumbaza? Akambaza ibintu nk'ibyo ngibyo, ariko ngo ntabwo wabyumva. Cyangwa mwarakubiswe cyane. Igisubizo kirambye, ngiye gushaka igisubizo cy'iki kibazo, uranyemereye? Ndimo ndabyumva. Chérie, tuza rero, sigare ntuje kuko ndabona mutangiye kumpemukira. Mama, barunyumvira. Ibyo nakoze birahari, ngiye kubirukana mu nzu yanjye. Urabirukana ubajyane he? Mbese, Urabirukana kandi ubajyane? Umva, nawe mujyane. Oya. Uri umushyitsi hano, uri mushiki wanjye, ndakubaha, sibyo? Ariko uri umushyitsi, ntuntegeka mu rugo rwanjye. Se kuki utumva Aha niho nabahaye ngo babe kugira ngo bagire umutekano mbakuye ku muhanda. Inshuti yanjye, mushiki wanjye, nimba ubirimo nawe handi hora. Ese waba bakunze uyu mwana akaba arira gutya? Ubwo afite Reba mama w'ikibazo afite. Ubwo afite ibimuriza, yewe wibwira kunsindira aba bantu, twumvikane mo gakeya. Oya, ndabizi Icyo neza. byawe. Ndabizi neza n'impamvu gihagazeho. Nicyo cyakuzanye. Sinzi impamvu iki kintu gihakana. Ndabasohora nawe mujyane. Ntaho tujya. Kandi icyo mpfa nawe ni umunwa wa tega neza se cyangwa bigusige mu maso, nta n'isoni wowe ugura amakara ahangaha. Nkubwire, ibyo nyuka azajya nkorera nibyo nanjye nzajya gukorera, ankubita nkukubita. Mbese ndimo. Icyo azajya akora cyose nzajya nyigukorera. Ubwo bacyana n'ubundi papa akanyihakana ngo twebwe ngo aradufasha, ngo turi abana afasha. Turi abana afasha gute kandi turaba ndi umwana we? Njyewe ibi ngibi ntabwo nabivamo, nta nubwo nzabishobora. Nuka. Uzora utujyana. Ndavuze ngo musohoke, ibi byose mugire vuba musohoke, mwakire musohoke, musohoke mugire vuba vuba. Dore ibi bigenda byanyu byose ni imyanda ahangaha. Ko mbona mudasohoka, bite byanyu? Ko mbona mutabyuka ngo musohoke? Ariko jye hari ibintu mbona ubundi muri mu mitwaro imbere yanjye, mwebwe muri imisaraba. Mugire vuba Abazi icyo ubundi. Ndavuze ngo mugire vuba musohokere mu nzu, mugire vuba musohoke. Aka niko kanya mbonye nk'abasohoye kano kanya. Iyo ngirwa ngo ni nyoko busa yaza niriya nzererezi ngo ni muri kazi wanyu. Ndavuze ngo nimusohoke. Azaga mu nzu ya papa. Umva nkubwire, ivo ugerageza ntukantere isesemeya, ntukantere iseseme nkumva ngiye kuruka. Wumvise neza?